tortuga. Con un con la sacue cura. Sì, dai, ti la sa qui. Indureva.
Rutanga murangije imyitozo ya nyuma mwitegura ekipe ya Mazembe ni imyitozo yari meze gute? Ni imyitozo urebye yari myiza cyane, imyitozo yari myiza ku ruhande rw'abakinnyi bashyashya, urabona ko turi kugenda tujya muri mudu tumenyerana gake gake bizagenda bise. Ni ekipe mwiteguye gute, wabwira icyo abafana mu mudu y'abakinnyi muri rusange imeze gute? Muri rusange mudu ni nziza, abakinnyi tumeze neza nta kibazo, abayobozi baba batuganirije muri rusange nta kibazo, n'abakinnyi bashyashya bari kugenda bagaruka, bari kugenda bamenyerana, utaziranye n'undi baramenyanye, ndakeka n'abakinnyi twari tuziranye bavuye muri APR ni abakinnyi n'ubusanzwe twahoraga mu ikipe y'igihugu turaziranye nta kabuza, n'imikinire yabo buri muntu wese aba yizi nk'abakinnyi nta kabuza, tumeze neza, turi muri mudu yo gukina match ejo, turi tayari, twe nta kibazo ku ruhande rw'abakinnyi. Ugiye gutangira irushanwa nta mutoza mukuru, ntago ari imbogamizi? Navuga ko wenda zihari ariko ntago ari cyane, twe nk'abakinnyi n'umutoza uhari turamwubaha, nubwo twakinanye ariko ntibivuze yuko agukosora kandi iyo wakosheje aragukosora kandi ukanabyumva, kandi ndakeka iyi kipe ni iy'abakinnyi bakuru, harimo abakinnyi benshi bakuru kandi nubwo twakinana nta mutoza uhari nta kibazo, kuko n'uhari turamwizeye kandi yaradutoje match ya Police twarayitsinze, warabonye uburyo twakinnye, twakinnye neza, ndakeka turi abakinnyi kandi turi abakinnyi bakuru, tuzitwara neza ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo wongereye amasezerano, ni amasezerano ateye gute? Ni amasezerano y'imyaka ibiri. Baguhaye igitambaro cya kapiteni, ni igitambaro wasabye, ni icyo baguhaye gikuye mu masezerano? Oya, ntabwo ari icyo nasabye kuko cyagiye abakinnyi bamaze kugenda, ubuyobozi bwansabye ko nava muri Zambia nkaza nkasinya, bakampa na brassard kuko babonaga ari njye wakwiye kuyobora, nanjye ndabibemerera ndagaruka, ntabwo aribyo nari nasabye, nta n'umwe ubuyobozi bwari bwampamagaye kandi bwanabinsabye ko nza nkasinya bakampa brassard. Impamvu wenda kuri ya match ya Police ni uko ntari ntarasinya, ko bari bambwiye ngo nze mbanze nsinye bame brassard nyobora bagenzi banjye, nibyo bansabye, babinsabye ndi muri Zambia, ntago aribyo njye nisabiye. Kuki wateye umugongo Nkana ukakemera kongerera amasezerano Rayon Sports? Rayon Sports Nkana amafaranga niyo twapfuye, ayo bashaka kuma nabonye n'ubundi yarashaka kwegera nayo Rayon Sports yari igiye kuma, kuko Rayon Sports yarambwiye nimba ari ayo ngayo wowe urebe, perezida yarambwiye urebe aho bitakubangamira, nimba ari ya mafaranga menshi ubona ko arusha yacu cyane nta kibazo, ariko iyo ubona ufite n'imibare wabona bijya kwegera ugahitamo kuguma mu Rwanda, kuko abari ni wanyu na depense nyinshi nk'izo ukora uri hanze. Kuyobora abakinnyi biganjemo abo mwahoze mukinira muri APR bisobanuye iki? Ni ibintu byiza cyane kuko n'ubundi ni abakinnyi tuziranye tumenyeranye, hari n'abo twakuranye muri Academy ya APR kandi njye wabayoboraga, hano cya mbere si ukuvuga ngo umukinnyi arakuruta, harimo abanduta, harimo abo nduta, ariko cya mbere iyo mushyize hamwe ntabwo ari mpaka ngo umukapiteni aba ari we ubaruta, cya mbere ni uko ibyo ubabwiye babyumva kandi ukabayobora nk'uko babyifuza, ntabwo kuba umukapiteni ngo ni ugushyiraho igitsure, ni ukugira ibintu byose no kumvikana kandi mugashyira hamwe, ndakeka n'abakinnyi bumva kandi bakuru bizagenda neza. Kuba baraje muri Rayon Sports hari icyo bizongera? Bizacyongera kuko twabonye abakinnyi beza cyane, urebye bari bakeneye abakinnyi bafite experience mu ikipe nasiyonali, ni abatikirera benshi barakina, nta kabuza twabonye ikipe nziza kandi abavuga ko hari icyo twahungabanyeho baribeshye kuko twabonye abakinnyi beza bafite icyo bazatumarira, njye ndakeka nta kibazo tuzagira kuko dufite ekipe nziza ku ruhande rwose irakomeye. Jamani mwise neza, murangije imyitozo ya nyuma mwitegura ATP Mazembe, ni imyitozo yagenze gute?
imyitozo yagenze neza o nabashira bona babatangiye kwinjira neza mu kipe yagenze neza imyitozo yagenze neza nta kibazo ugiye gutoza ikipe ku nshuro ya kabiri nyuma yo kwitoza ikina na Police FC ariko bwo mugiye guhangana amazembe nta gitutu ufite oya nta gitutu mfite uko bya mupira nta ari izina gusa ahubwo ni mu kibuga nta gitutu mfite rero byo dufite byose tuzabitanga kandi kibaza ko bizagenda neza ikizere uhabafana ba Rayon Sports kingana gute ni bisanzwe bazaze kandi ntibagira ubwoba tuzakina natwe umupira turahuze nta bwoba dufite yego umupira murahuze ariko harimo abakinnyi bashyashya byo simbogamizi kuba batamenyeranye ntabwo ari nini cyane ariko kuko bari basanzwe baziranye communication gusa izaba irimo ndibaza ko bizagenda neza ubuyobozi bukubwira ko umutoza wenda w'umukuru azagaruka ryari niba hari amakuru bifiteho ejo bari bambwiye yuko umutoza aza kuhagera uyu munsi ubwo turamutegereje karibu ntabwo ari Robert nyibyo byose sinzi uwo ari uzaza wese ubwo ni tuzamuha karibu nsaba murakoze murakoze